kerja mana lima tahun tu, ukum bahanu lu orang fuga baru tahu semua ni. Inguni lah, anu ni ni besar plastik, kandi ni bahanu muru, udah shora, kui hisha nu wasins. Ningu kui tawa telefonnya, ukuga kui mubiro, iwa baru mara nyakin ni arah utama mazat. Araha magara papa cyangwa mama kuruji kandi uruvugana na bose kuri mubiro so igikurikira bose arabaza ati wayanye n'umwana mubiro so umusinzi nawe rero uri muri alimentation ahantu nguni hari isaha zigera volume ikagenda izamuka so akatangira kwigisha n'amateka y'intambara atarwanye so, a za operasyon mubona siro turazikora mudufashe rwose ndahamya ko muri service muha societe ubu businzi muriho murabona bwa generation bw'urugiruko ntabwo mwa shyigikira mu myaka 10 imbere mwatangiye gukura mwa mukeneye urubyiruko rukora ibi muriho murakora rudandabirana ntabwo mubikeneye bamwe n'abana banyu abandi niba rumuna banyu abandi ni imiryango yanyu abandi ni igihugu cyane urubyiruko muriho murumva kampeni yitwa tumweresi wana yaba byarashobokaga tukanavuga ngo wenda tunareke ariko kuko utavuze ngo hari umuntu wavuze ngo uburenganzira bwawe ariko uburenganzira bwica generation inzoga zo mu liquor store inzoga zo muri alimentation liquor store ifite license ifitanye isano na liquor store binanditseho ngo ni liquor store ihinduka bare gute noneho ugasanga mu bayinywereyemo ya bare harimo umuyobozi runaka harimo umunyamakuru runaka harimo njyewe runaka twese turi muri liquor store yahindutse bare oya turi muri crackdown operation mu video jambo rero nakomeye crackdown iki jambo kiri complicated crackdown nuvuga ngo umuntu uri hunyumva ufite liquor store ufite alimentation uzi ko mu nguni hari intebe za plastique cyangwa ntahindura ngo uvuga ngo gutara za plastique n'izindi wahinduye akabare we are coming to you we are coming after you kora liquor store kora alimentation rwose hanyuma ibyo niba ushaka gukora noise ushaka gusakuza kuko hari abantu bakunda kunywa basakuza isakurize shyiraho ibintu bituma wisakuriza wenyine ariko reka gusakuriza umusaza muturanye urwaye umutima noneho niza kugufata ngo uvuge ngo u Rwanda mwarugize ahantu abantu uriya musaza nawe yanteva yarambwira ati u Rwanda mwarugize urusaku bombi badutelefoni umwe yavuze ati u Rwanda mwarugize urusaku undi yavuze ati u Rwanda mwarugize ubucece gusa murajya ngo mbigeze wowe rero niba gusakuza bigomba kubaho no kuryama bikabaho isakurize hamwe n'abawe muri kumwe bemeye urusaku rwawe kandi kugira ngo wisakurize hari ibyuma n'ibikoresho byabugenewe ariko kujya ku karubanda ukisakuriza ugasakuriza n'abayisi n'abagenzi wapi naza kugufata ukavuga ngo kufashe amasaha ataragera amasaha yo gusakuza nayahe amasaha y'umurwayi mutima urusaku utakwica nayahe noneho nkamara icyumweru kuri Twitter bimeze nabi bavuga bati abantu ntibagisinzira urusaku presha polisi yeye inzego za leta ziriye urusaku imasaka ko rwadusajije mu gihe turiho turafata urusaku tukamara ikindi cyumweru bavuga ati polisi yadusaranye nishaka ko abantu bisanzura wumva ni ibyumweru bibiri bitandukanye biduha mesaje ebyiri ziri contradictive igituma cyonyine nabishobora ni uko ndeba imbere yanjye ngo amategeko arambwira iki aremerera Mr. X gusakuza no amwemerera gusa kwisakuriza kandi kugira ngo yisakurize ni uko agira ibyo bita bya bintu bikingira noise bafite izina sound proof nibyo ariko nujya hejuru y'umusozi ukavuga ngo ndi muri jardin ndasakuza
kiki ushardi nicyo cyaro ari wowe kibamwe wenyine ubusinzi bukabije bwageze mu rubyiruko batwaye imodoka basinze buri munsi mberetse raporo yaba n'igituma impanuka ziterwa n'ubusinzi zagabanutse ntabwo ari uko abantu batari batwara imodoka y'abasinzi niba imbaraga dukoresha zimwe munakritika ariko yaba mwari buze ukuntu zisofa sosiyete kuko uriya muntu uri mu muhanda ntabwo uzi umuntu bari buhure yasinze deja avuye kuri point A agiye kuri point B C D yasinze mbega yanyoye ibiyobya nta bwenge afite kandi ari mu muhanda urimo amazu arimo ba onkere bawe arimo barumuna bawe urimo uragendamo ariko kuko mutahuye polisi yakamereje no gufata abantu ariko ubundi kuki umusinzi afatwa bagafunga imodoka yereka nabyo mbibabwiye ku imodoka ita sinze kuki bayifunze ko nyine wasinze wowe ndetse bakongeraho ngo imodoka kubera gutwara abana ku ishuri kubera gutwara ababyeyi barwaye kuki se nkunda abana bawe kukurusha kuzi ko ningufata ngufungana n'imodoka kuki utaza nta modoka uzanye wowe wanze abana bawe urashaka kumva kunde kukurusha ariko reka nanabakunde kukurusha kuko nabyo twarabikoze inshuro zose wafungaga umuntu gusa ntibyagabanutse inshuro zose wahanaga gusa utawatse amande ntibyagabanutse uko wagenda wongeraho kimwe havagaho gake hagabanukaho tugera ahantu bigabanuka tubireba icyo cyatumye bigabanuka rero iyo ugikuyeho byiyongera uwo munsi mu bintu bitatu dukora gufunga uwo muntu gufunga imodoka ye kumuca amande inshuro zose dukora test tugakoraho kimwe iyo weekend dukoraho kimwe bizamuka tubireba weekend ikurikira twongeraho kimwe bimanuka tubireba dushinzwe gusova sosiyete umusinzi mu byo ari warakora harimo kwica abahisi n'abagenzi wowe uravugira nde muri abo babiri uvuye mu kabare yasinze by'ubwenge cyangwa umushyira ku oda akamubika ahantu akamubwira ati uzasubira mu muhanda ubwenge bukora ninde muvugira njyewe ndi umunyamakuru umwaye guhitamo babiri umusinzi ugenda igituma byagabanutse ni uko tubaterurana n'imodoka zabo tukabasindura hanyuma abanyarwanda bakagenda batekanye niyo mpamvu byagabanutse mu bibatubwirire icyo nagira ngo nkigire claire